Akavuka kubw'Umwuka Wera. Uwo we noneho yaje, uwaciye mu mugore, yaje azanye ubugingo. Imana ishimwe, haleluya. Umuntu wavuye mu mugabo, reka aka kantu gasubiremo kuko kanejeje umutima wanjye, numva nongeye gukunda abagore. Ahubwo abagore twigirire icyizere, turi abantu b'abagabo cyane. Noneho umuntu wavuye mu mugabo yabaye inzira y'urupfu, yabaye inzira y'icyaha. Ariko umuntu wavuye mu mugore, wa wundi utarabarwaga, wa mugore utarabarwaga, wa wundi utaravugwaga, wa wundi wakoreraga inyuma iyo ngiyo ariko atazwi, noneho uwo niwe wavuyemo umuntu utanga ubugingo. Imana ishimwe, haleluya. Nizeye ko.